Ndabasuhuje cyane mwese abakunzi ba Hoti 250 TV. Nitwa Isabelle Dusengimana ku bashyashya mutanzi, aho dusanganywe nawe mbifurije kugubwa neza. Iyi yitwa Apple Cider Vinegar, nk'uko ubona byanditseho. Ni vinegre nziza cyane, ikaba umuti ku burwayi butandukanye, ariko by'umwihariko igakoreshwa mu gutwika ibinure byo ku nda. Uyu munsi rero ntabwo mvuga ibyo byose, kuko abahanga bagaragaza ko ishobora gukora ibintu birenga 100 ku muntu uyikoresha, haba ku ruhu, ku mubiri cyangwa se n'imbere mu mubiri. Uyu munsi ngiye kwita cyane ku bantu bayikoresha bayinywa. Hari amakosa rero ugomba kwirinda mu gukoresha apple cider vinegar, kuko uyikoza ayo makosa ushobora gusanga ibyo wari uri kuvura ahubwo bivuyemo ubundi burwayi, ugasanga uriyangirije. Bayikoresha rero bashaka gutwika ibinure byo ku nda cyangwa se kugabanya ibiro, apple cider vinegar ngiye kukwereka uburyo uzajya uyikoresha kugira ngo wumve ko wayikoresheje neza. Mbere na mbere reka tubanze dusobanukirwe ngo apple cider vinegar ni iki. Yemwe we, genda aho turatsinze 250 n'ukuri ndabemeye. Nk'uko wumvamo ijambo apple, ni vinegre ikozwe muri pomme. Uburyo itegurwamo, bafata pomme bakazisekura, bamara kuzisekura bakazikamuramo umutobe wayo. Uwo mutobe rero niwo batara nibura iminsi 30 cyangwa se mu gihe runaka. Bamara kuwutara, ya sukari yavuye muri ya ji ya pome igahindukamo etanol. Iyo bamara kuba etanol bakongera bakayitara, bagakomeza bakayitara ku buryo ya etanol ivamo acetic acid, ari nayo iza kubyara ino apple cider vinegar. Ni vinegre rero igiramo iri acidic cyane, niyo mpamvu rero mu kuyikoresha ugomba kwitonda ndetse no kugira ibyo wubahiriza kugira ngo uyikoreshe neza. Tumaze gusobanukirwa uburyo iyi ji cyangwa se ino vinegre iboneka, reka noneho turebe ngo wayikoresha gute ugiye kuyinywa. Kujya kuyigura, niba ugiye kuyigura ushobora kuyibona mu ma supermarket zibamo, nubwo wenda atari yose, ariko ahantu nabonye iri hari iri hano yitwa Kime mu mujyi ino barayifite. Aha muri Simba ntago nayibonyemo, ahandi bayifite hano ku Ruyenzi supermarket yitwa City Town, yitwa gute ya supermarket yitwa, harimo Town iriko harimo ijambo Town, nubwo abantu bayizi iyo supermarket hano ku Ruyenzi muze kunyibutsa, naho barayifite. Hanyuma habaho intoya, hakaba n'iyisumbuyeho, ubwo n'ibiciro bigenda bitandukana. Igira ibiciro bitandukanye bitewe n'ingano yayo, byumvikane nk'iyi ngiyi iringaniye yayiguze 13,600, hari iza 20 naho hakaba numva n'iya 5 niba atari 6. Ubwo mbanyiremo muri make rero, mu kuyihaha rero aho uzayibona hose uzabanze wite aha hantu, wite kuri aha hantu. Ubanze rero ngo ino apple cider vinegar iri low unfiltered, bivuze ko ntabwo iyunguruye. Ntabwo ibiyunguruye nyine ni wa mutobe bakomeza bagatara ntibawuyungurure ku buryo ugumanamo intungamubiri zose. Ikibikubwira niyo ugize gutya ubonamo utuntu tumeze nk'itende. Itende kuba atari izi nk'inzoga, hari ukuntu izana mitende munsi. Iyi rero iri low unfiltered, ibirimo itende cyangwa se ushobora kubyita nk'umwanda urimo, ariko si umwanda, ni itende ry'iyo ji. Hanyuma ukareba niba koko hari handitseho ngo with the mother. With the mother ni ukuvuga ko irimo za enzyme umubiri ukeneye, ikagiramo n'amabakteriya abasha guhangana na bya binure byo ku nda cyangwa se no kugabanya ibiro. Bivuze ko rero with the mother, iryo jambo ni rusanga ririho, uzamenye ko ari apple cider vinegar twifuza cyangwa se iyo abahaganga b'imirire bajya bagira abantu inama yo gukoresha. Ukareba niba yanditseho kandi ijambo unpasteurized, bivuze ko ntabwo yigeze icanirwa, ni umwimerere, ntabwo bayicanire cyangwa se ngo babe bayikorera ibindi bongeramo by'ibinyabutabire bindi. Ni wa mutobe wa pomme batara ukamara igihe runaka. Ibyo ni byo by'ingenzi. Inganda zishobora kuba zitandukanye, uru rwa black ni rwo rukunda kugaragara cyane ku bantu ku ma supermarket, ariko hari n'iza American Garden nazo zimeze neza, gusa ukitondera ya magambo ukareba ko ariho, kuko hari iziba zita zarayunguruwe nyine zitarimo za enzyme na bakteriya dukenera.
umaze kureba rero ngo nihe nagura nzima umaze kuyibona none ugiye gutangira rero ukoreshe apple cider vinegar mbere na mbere mu kuyikoresha imaze iminsi nyikoresha aho sinzi niba namwe impinduka muzibona urabanza ukayicugusa mu kuyicugusa gutya ni kugira ngo twatuno tw'udutende turimo munsi twivange uze kuba uyikoresheje neza iyo bimaze kwivanga umaze kwicugusa urapfundura icupa ryawe birabujijwe kumva umuhumuro w'iyi apple cider vinegar kwa kumushaka gukurura ngo birabujijwe kuko nakubwiye ko iri acetique cyane ushobora gukurura ugasanga uyangirije imyanya y'ubuhumekero ntabwo rero byemewe kuba wakurura ngo wumve ngo ntabwo byemewe hanyuma rero ufata ikiyiko kimwe kwa ryose ushobora kuhita uvuga ngo irananura cyangwa se twikiye intebe byo kunda ugafata icupa ukagotomera ntabwo byemewe gufata icupa ushyire gutya ku munwa ntabwo byemewe ahubwo ufata ikirahure ugiye kunyweramo ugasukaho ya apple cider vinegar ikiyiko kimwe aka karahure ni mililitiro 240 ikiyiko kimwe nicyo tumaze gushyiramo apple cider vinegar ntabwo wayinywa yonyine bitewe n'uburyo ifitemo acide ishobora kukwangiriza mu kanwa cye ikaba yahababura ni byiza rero kuyifunguza amazi dushyizemo ikiyiko kimwe twongeramo amazi yo kunywa warangiza ukavanga hanyuma ukavanga n'amazi ahangaha ubukoze ikinyobwa cyiza cyane gisukura umubiri kuko ino vinegre dusangamo ibizwi nka antioxida isukura umubiri tugasangamo n'ibitwi ari nabyo bitwika ibinure tugasangamo n'intungamubiri zitandukanye zifasha uturemangingo gukora neza cyane hanyuma iyo tumaze kubitegura gutya ntabwo unywesha umunwa birabujijwe gufata ikirahure cya apple cider vinegar ngo ushyire ku munwa ugotomere ku munwa birabujijwe impamvu ni uko bitewe n'uburyo ifitemo acide ishobora kwangiza amenyo kagaho kaba ku menyo kakaba kakomokaho cyangwa se kakwangirika cyangwa se kahindura ibara ugasanga karasa nyine n'iyi apple cider vinegar bivuze iki rero wiyambaza umuheha apple cider vinegar inyweshwa umuheha ugashyiramo umuheha ukanywa gutya nibwo uba uyinyweye neza ukanywa mu muheha ukahita umira ntabwo byemewe kunywa gutya ngo ugire gutya ntabwo rero ujundika mu kanwa cyangwa se ngo ube wagera gutya ntabwo byemewe genda uyinywa gake gake hanyuma ikindi rero ukazirikana ko apple cider vinegar amasaha meza yo kuyinywa niba ukoresha ikiyiko kimwe mu gitondo yikoreshe nta kintu na kimwe kiri mu nda icyo bita empty stomach ukibyuka nta kindi kintu urashyira mu nda utarafata na breakfast utaranywa n'amazi ubanze ufate ino apple cider vinegar kugira ngo ibanze isukure umubiri hanyuma nyuma yo kuyinywa uranywa amazi wanywa amazi nta kibazo hanyuma birabujijwe kuba kuhita wiborosa koresha uburoso ukimara kunywa apple cider vinegar niba urategereza isaha imwe nyuma y'uko umaze kuyinywa ubone wenda kuba wakwiborosa ariko utiboroshije ako kanya ukimara kuyinywa ikindi rero niba wayinyweye mu gitondo ikiyiko kimwe wakongera kunywa nimugoroba mbere yo kuryama ukongera ukanywa ikiyiko kimwe cy'iyo apple cider vinegar umunsi ukaba urarangiye ntuzarenze ibiyiko bibiri ni ikiyiko kimwe cyangwa se ibiyiko bibiri ku munsi nibyo byiza baturekomanda kuba twakoresha cyangwa se niba udakeneye gukoresha mu gitondo nimugoroba ukoreshemo ibiyiko bibiri ariko noneho ugire mililitiro 500 z'amazi ngira ngo rero mwese musobanukiwe uburyo apple cider vinegar twayikoresha mu kuyinywa dushaka kugabanya ibiro cyangwa se ibinure byo kunda hari rero uburyo bwinshi cyane apple cider ikoramo nko kuba yarwanya imvuvu nko kuba yatuma ugira uruhu rwiza nko kuba yakiza ibimeme
nko kuba kandi yakiza ibintu bitandukanye byo ku ruhu. Niba ufite amatsiko yo kumenya uko bayikoresha no mu kuringaniza isukari mu maraso, kuko n'abarwaye diyabete bayikoresha, niba ushaka kumenya rero uburyo wayikoresha, ubwo mwandika muri comment mbategurira ikiganiro kivuga ku yindi mimaro itandukanye ya apple cider vinegar. Uyu munsi twari twibanze mu bayikoresha bayinywa, mu bayikoresha bayinywa uburyo ikoreshwamo. Murakoze cyane mwese kubana nanjye mu kiganiro cya none. Cyari ikiganiro cy'ubuzima kuri Hot 250 TV. Tubafitiye n'ibindi biganiro bitandukanye bijyanye no guteka. Urebe muri video zitandukanye ubona kuri iyi sheni, ukore subscribe, usangize abandi iyi video niba wowe hari icyo wiyunguyeho cyangwa se niba hari icyo umenye. Murakoze cyane, mbifurije ibihe byiza. Bye bye. Yemwe we, genda aho turatsinze. 250 no kurinda bemeye.